Kuri uyu munsi wa none ku itariki 31 Gicurasi 2026, polisi yo mu ntara y'Amajyepfo yafashe umugabo wari umaze kwiba umucuruzi amafaranga menshi cyane yari muri envelope n'andi ku ruhande. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo uyu akaba yitwa CP Hassan Kamanzi bw'ikinyamakuru Umuseke ko ari amafaranga yari $1,700,000. Ifatwa ry'uyu mugabo ukekwaho iki cyaha cy'ubujura yakozwe ku bufatanye n'abaturage kuko hari abatanze amakuru. Uyu munsi wa none Leta y'u Rwanda ishishikariza umuturage kuba ijisho rya mugenzi we, cyane cyane agatanga amakuru aho abona ibintu bitagenda neza, hanyuma inzego z'iperereza n'inzego z'umutekano zigakora ibyazo. Uyu munsi wa none hirya no hino mu gihugu hakunze kugaragara ibyaha bitandukanye birimo ubujura, ubwicanyi, ubugizi bwa nabi n'ibindi. Gusa uyu munsi wa none itanga amakuru ry'abaturage rimaze gufata indi ntera, aho buri muturage wese w'umunyarwanda yabizi neza ko abonye umuntu atamenyereye cyangwa se ari gukora ibintu bidasanzwe amutangira amakuru, hanyuma inzego z'iperereza zikikorera ibyazo. Izi nkuru nk'izi zidasanzwe zikunze gutangaza benshi, cyane cyane nk'uyu musaza urigeze mu myaka yikuze gufatwa yibye, ndetse yibye n'amafaranga atari make, bisa n'ibitangaza. Kenshi na kenshi ubujura nk'ubu bw'inkangu bumenyereye ku rubyiruko rukiri rutoya cyangwa se abasore bakiri bato, ariko bisa n'ibitangaza kubona umusaza ungana gutya ashobora kujya kwiba hanyuma akanafatirwa mu ruhame. Ahangaha umuryango wiwe ndetse n'abamukomokaho baba basebye, ababahizaho icyasha batazigera babasha kwikuramo. Hirya no hino mu Rwanda hagenda hagaragara ibyaha bitandukanye, by'umwihariko ku bufatanye n'abaturage batanga amakuru. Bikaba binamaze kugaragara neza ko Leta y'u Rwanda umuturage iyo atanze amakuru biyifasha cyane mu gukora iperereza ndetse no gukora igenzura ku munyabyaha ndetse n'izindi gahunda zitandukanye. Nshuti bakunzi, mudasiba kubana natwe hano wisanze nimba uri ubwa mbere, hitwa Taifa Rwanda. Ndagushishikariza gukanda subscribe, kandi wowe wayikanze turagushimiye cyane. Njye nitwa Taifa, ndabashimiye cyane. Imana ibarinde kandi ikomeze ibane namwe.